kumvisha ukuri n'undi muntu utamushaka nyine mubwiza ukuri ati ngewe ntabwo mbishaka hakiri kare hakiri kare amenya ibyo bamuye none se rero umuntu mupanze ubukwe mu ibintu byose muragize uramba imyemerere uragira iki oya wowe mubwiza ukuri mubwira ati rwose ati ntabwo bishoboka kuvugisha ukuri rero ni byiza harya wari umukobwa none se mbarumbwize ukuri ikintu cyateye umukobwa gukora ibintu nk'ibi ni iki ko nawe uri umukobwa burabasanga ariko buriya wenda nta wamenya byinshi burabasanga ariko yimereye wenda mbega bigaragara ko ari nk'umuntu w'indwara uri aho ngaho none uri umuhungu wakora iki dore rero inama nagira uwo muhungu nimugirire icyizere buriya ntabwo yari uwe nimugirire icyizere akomeze yizere imana buriya imana izagera indi umurundi n'ivu umukwiriye uriya ntabwo yari uwe ntabwo yari uwe rwose ariko nakomeze nyine asenge nyine yigirire icyizere muri ntiyitakarize icyizere ngo byararangiye nimugirire icyizere buriya ibyiza biri imbere akomeze kugira ibyiringiro yego nagira ibyiringiro ni ukuri none uyu mukobwa we wamubwira iki nubwo yakoze ubukwe n'uyu muhungu ndetse n'umuhungu wamushatse nyine uwo mukobwa yisubireho yinegure mbega ahari hose mbega buriya nubwo yagiye urumva reka nkubwire buriya guhemuka ntabwo ari byiza buriya nubwo yashakanye n'uwo wundi nawe nta mahoro buriya azagira gusa ntabwo mbimwifurije ko nyine byazamuhira ariko mu mutima we azajya yibuka nyine azajya abyibuka ukuntu yahemutse nyine yumve umutima we uratonekanye ariko agerageze rwose nimba anasenga rwose azanabyihane akoze cyane ariyo watubwiye ngo witwa Elimine uri Kanombe yego Imana iguhe umugisha yego arakoze cyane Elimine Imana iguhe umugisha agira inama uyu mukobwa urumva uyu muhungu yapanze ubukwe n'umukobwa bari bamaranye imyaka itatu bapanga ko bagiye kuzakora ubukwe vuba cyane muri ibi bihe hanyuma birangije ngira ngo biri bugufi cyane bitari na kera umuhungu akajya ahamagara umukobwa ntamusubize akamwihorera hanyuma umuhungu agiye kureba iwabo asanga ngo nyine kwa tante we baramubwira bati abantu hano rero barimutse bimukeka beza abajije aho ariho bati natwe ntabwo tuhazi hanyuma abaza mugenzi w'umukobwa aramubwira ati amuhamagara kuri telefone aramubwira ati runaka se amakuru ya ati ni meza ko yabuze salima ari mu bintu byo gupanga ubukwe gupanga ubukwe se nande niba atari ngiye turi gupanga ubukwe aha wa mukobwa nawe rwose abakobwa ndabakunda cyane nabo ndabasuhura abakobwa ahita amwoherereza ifoto ya wa mukobwa ari mu murenge ari gusezera yatari mwaramutse mwaramutse witwa nde epifaniya mu karere ka nyanza nawe uri umukobwa nakumvije yego epifani wumvise amanzaganya uyu muhungu yahuye nayo ayumvishije ariko abantu urabaho neza abantu urabaho neza emi banza nsuhuze njye nagusuhuje ndanakongera ndanakubwira nti ugire igitondo cyiza nsuhuze n'abantu bepfuye ndabatuza cyane turabakunda cyane umusore rero amubwira ngo pole bibaho mu buzima yihangane urwo rugamba rwana ntabwo ari urwe nta nubwo ari urw'umuntu ahubwo ni urw'umwuka afite kandi akomere baragenda hakaza abandi ngo ntabwo yari uwe ariko se ngenda ndagira nkwibarize uyu mukobwa ubona yarabitewe n'iki ku ruhande rwanjye ku muntu ufite ibintu bitandukanye harimo gukunda ibintu se bishoboka ko yaba yarakurikije ibintu usanga kubeshya iyo ngiyo rero nimba ari umuntu wubaha
Imana azasaba imbabazi kugira ngo nawe abashe kubohoka. Twavuga ngo ashobora kuzubaka ntigende kuko nta nyayo imipango y'Imana kandi kubaho Imana barakora bikaza kurusha wubaha Imana. Icyo namwifuriza cyangwa icyo namusaba ni uko yasaba imbabazi uwo yahemukiye agasaba imbabazi n'Imana itatukoreye. Umuhungu rero natuze kandi akomere ntiyirwanire, ibyo bishobora kumutera wenda ukunda ahubutse gusanga ni za zindi ngaruka arimo yikururira mbi. Nakomere kandi yihangane namwifuriza ni ugukomera, ahubwo umwaka mushya nakomere ibyo nk'uyu mwaka bisiga inyuma atangira undi mwaka mushya we akomere kandi asenga Imana. Imana yatuze ko tugomba kandi urakora Okay. Hanyuma abakobwa muri rusange urumva mudafite ikibazo? Ntabwo ari abakobwa gusa kandi yahagurutse n'abasore bayigoye muri njyewe naje gutekereza ndibaza urumva nsanga uyu mukobwa yari afite abahungu benshi guhitamo biramunanira, avuga ati uwo nza kubona hafi niwe ndibuze kwataka, nawe ndibuze kwemera. Agiye kubona abantu bose bari kumuporopoza ari babiri, ahita rero afatiraho uriya. Ikibazo ni uko mutajya muhakanira abantu ngo mubabwire, cyangwa se rero byasanganya muganura niwe ufite ikofi yamvuga uri hanze ahangwa ikofi urebye neza wasanga arapfuwe n'ibintu. None se uriya muhungu wamushatse we turamutse tugize amahirwe yo kuvugana nawe uriya ntitwavuga tuti nta mugore ufite nawamenya wasanga wenda nawe yari abizi barafatanyije kugusanga gusa ntabwo basibanze nimba barafatanyije bafatanye kwihana, ariko nimba batarafatanyije ntabwo twavuga ngo nta mugore afite. Nta mugore afite ngewe nawe ndi kuyibwira ko nta mugore afite wajure akuze cyane gusa nyine hari inama nagira abakobwa cyangwa abasore rwose abakobwa cyane gukorera bagenzi bacu tubanza kutwishyura ko twebwe ari cyo byo bibayeho byagenda sawa imana iguha umugisha cyane juti murakoze mwifuriza abanyamakuru bose ba radiyo umucyo kandi turabakunda cyane murakoze cyane bawe gitandukanye muri amashimwe urayakwiriye mutima wanjye ko ari wowe ukwiriye oya nta kizaguhindura uzahora yes alo aramutse witwanduherereye he nshuti nitwa Rosine ndi i Kanombe. Rosine Kanombe mwaramutse mute? Amahoro nawe uri umukobwa yego twandikira ubutumwa na ugira inama uyu musore cyangwa umukobwa umbwiye gute wagira inama uyu musore wahuye n'ibibazo icyambere uvuye ibintu byose bibaho kubera impamvu kubaza rero twashobora kuba tuzuye ushobora kuba niwe wabanaye kuzagira hari batari bitari kuzamera neza imana ikabinyuza muri ziriya nzira imana yamukijije icyaha icy'ingenzi niba tuyireba akomere
urukundo wiwe gusa na none uyu mukobwa keretse nawe wumvise ku mpande yiwe kuko yenda nta mwanya afite ariko naba ubuhamya uburebure kuriya rwose cyore ugiye uteze kandi wari ugiye kuduhamya nyandikira rwose ngiye nzakwihamagara duhe ubuhamya uri buze kunyandikira kuri ya nimero kuri WhatsApp ya 07 8 65 5 067 67 hanyuma nawe uzaduha ubuhamya utubwire uko byagenze kugira ngo dufashe n'abandi tububake hanyuma rero ari umusore watwaye uyu mukobwa rwose sinzi niba hari ikintu ajyanye hanyuma uyu mukobwa nawe nyine ibyo yaciyemo n'ibyo yakoze amabi muhungu nawe wihangane mana mwese bagire neza reka tubanze tugaruke mu kanya twumva amakuru tuze gukomeza nyuma gato